Aha turi ni ku Kicukiro aho ikipe y'abatoya ba APR Football Club bakorera imyitozo. APR Football Club ni ikipe y'ingabo z'igihugu y'u Rwanda, ikaba imaze imyaka 10 yarafashe icyemezo cyo gutangira kurera abakinnyi bakiri batoya kugira ngo igikoramo abakinnyi yakwifashisha muri shampiyona, inafashe abana b'abanyarwanda kuba bakomeza kugenda babonaho berekanira impano zabo z'umupira banahabwa amasomo yisumbuyeho. Kuva mu mwaka 2009 kugeza muri uyu mwaka 2019, ikipe ya APR Football Club imaze kurera abakinnyi benshi, bamwe bagiye gukina hanze y'u Rwanda, abandi bakina mu ikipe yabo nkuru, abandi bakinnyi bakaba bakina mu makipe atandukanye yaba ayaha mu Rwanda, ku mugabane Afrika n'ahandi. Umwe mu baheruka kujya hanze y'u Rwanda ni Rwatubya Abdul wagiye kuri uyu wa kabiri. Uyu musore akaba yaraje mu ikipe ya APR Football Club akiri muto cyane. Uyu musore aciye agahigo ko kugurwa ibihumbi bigeze kuri 250,000 by'amadolari nk'uko amakuru agera kuri TV10 abitangaza. Undi mukinnyi munabona ku ifoto bazanye ahangaha muri Academy ya APR ari bato cyane, mwaka w'2010, Yannick Mukunzi ubu nawe akaba yaramaze kwerekeza ku mugabane w'i Burayi gukina mu cyiciro cya kabiri mu gihugu cya Sweden. Abo ni bamwe mu bakinnyi bakuriye muri ino kipe ya APR Football Club babashije kugera kure hashoboka bakagera hanze y'u Rwanda. Gusa ntibibuza ko hari abandi bakinnyi benshi bari mu makipe atandukanye, uhereye kuri ino kipe y'ingabo z'igihugu y'u Rwanda ifite ibikombe byinshi kuruta ibindi hano mu Rwanda, ndetse n'andi makipe bahangana hano mu cyiciro cya mbere, bose batangiye gukina umupira muri iyi academy y'ikipe ya APR Football Club. Buretse gufata icyemezo cyo gushyiraho iri shuri ry'umupira w'amaguru, ikipe ya APR Football Club yanafashe icyemezo hashize imyaka hafi 6 cyo gukinisha abakinnyi b'abanyarwanda bonyine. Kuva iki cyemezo bagifata mu mwaka 2013, bakaba bamaze gutwara ibikombe 4 byose bya shampiyona y'icyiciro cya mbere hano mu Rwanda kandi bakinisha abanyarwanda gusa. Abenshi muri aba bakinnyi bakaba barakuriye muri iyi academy ya APR Football Club. Aba bana dusanze hano ku Kicukiro bakaba baba hamwe ku Kimihurura, bakora imyitozo inshuro ebyiri iyo byakunze, bagakorera ahangaha ku Kicukiro cyangwa se bakaba banakorera ahandi. Aba basore ikipe ya APR Football Club inabafasha kubishyurira amashuri, aho baba byose byishyurwa n'ikipe y'ingabo z'igihugu z'u Rwanda. APR Football Club yaje gusa nk'ikomwa mu nkokora gatoya mu mwaka w'2014, iri shuri riza guhagararaho gato. Gusa kuva bakongera kurisubukura ubwo Afandi General Musemakweli yazaga kuyobora ikipe ya APR Football Club, ntabwo ino academy irongera guhagarara umwaka n'umwe. Abakinnyi yakujije ni benshi cyane, amazina ntago nayavuga ngo nyavemo yose, uhereye ku muzamu kuri ubu ngubu ikipe y'igihugu Kimenyi Yves, ukajya kureba abasore ba Rugwiro Herve bakina muri ino kipe ya APR, ukajya kureba n'abandi bakinnyi benshi barimo ba Rutanga Eric, abasore nka ba Nova Bayama usanga mu ikipe ya AS de Kigali, umusore Bertrand Iradukunda ubuhetse ikipe ya Mukura Victory Sport, n'abandi bakinnyi benshi cyane, bose bakaba baratangiye gukina umupira baraha mu ikipe ya APR Football Club Academy. Mu mpera z'umwaka w'2017, ikipe ya APR Academy ikaba yaraje guhuzwa n'ikipe y'Intare, batangira gukina amarushanwa y'icyiciro cya kabiri. Abana twagiye tuvana mu Rwanda hirya no hino dukora selection twitonze, ni abana uko babibonye bafite imyaka 14, 13, 14, 15 n'abatoya 16, 17, 18, abo ni bakuru bari mu Ntare. Ni abana babana hamwe, baba hano ku Gishushu aho akademi kabo kari, ni abana biga ku kigo kimwe, abana bitoreza hamwe nk'uko ubibonye, bataha mu modoka imwe, mbega ni abana babana. Ese aba bana iyo bari aha muri akademi batozwa iki, bigishwa iki, cyangwa se bafashwa iki kugira ngo bazavemo abakinnyi beza bejo hazaza? Hano iyo hageze ukiri umwana, kenshi na kenshi biraguforoma ukabasha kwitwara neza mu gihe ukuze, ugakurana discipline, kuko usanga abana bakure hano muri academy usanga afite discipline ihagije, kandi ikindi bariga, tukiga neza, barangiza ukabona na diplome. Kuko nk'iyo uje uzi, iyo bibaye ari umwana uzi icyo ashaka, koko biramufasha. Yego, na discipline barayireba, ariko iyo bibaye umwana koko ufite icyo ashaka muri we biramufasha, kuko iyo ukurikiranye cya mbere ni amashuri abiri, ubundi tuba dusa nk'abari kwiga. Iyo ukurikiranye cya mbere ukagira Imana nkatwe, ukabonamo iyo diplome,
biragufasha noneho n'ibindi bya football ukabikora utuje urumva ko ni ikintu gikomeye ubahungutsemo ntago uburuhije ababyeyi nyuma yabo bakinyi rero twagombaga kubaza n'umutoza w'iyi academy bwana Rubona Emmanuel umaze hafi imyaka itatu ari kumwe n'aba basore akomeza kugenda abigisha umunsi ku munsi icyo bafasha aba bakinyi bagera hanga bakiri bato cyane nyamara ntibitinde bavakavamo abakinyi bakomeye ese umunsi ku munsi bwana coach mufasha iki aba bakinyi kugira ngo bazavemo abakinyi bakomeye nuko ni impano yabo nuko kugira ngo tubafashe kuyongera tubafashe kuri buri kamwe kose umwana iyo akora atekanye ameze neza abona amafunguro abona buri kimwe cyose nta mpamvu yatuma adatera imbere kimwe mu kibazo gikomeye aya makipe cyangwa se ama academy ahura nacyo ni ukubura amarushanwa ahoraho buri munsi bashobora kuba bakwitabira akaba ariyo mpamvu rero hashize imyaka ibiri ikipe ya APR Academy ihujwe n'ikipe yindi y'ingabo intare batangira gukina mu marushanwa yo mu cyiciro cya kabiri ikipe umwaka wa mbere yabashije kwitwara neza inaza kuza gutsinda irangiza ari ya mbere mu cyiciro cya kabiri ese aba basore kuba babasha gukina bagahangananga mu cyiciro cya kabiri hari icyo babona kibafasha gikomeye reka nanone twongere twumve aba bana bakina mu ikipe ya APR Academy imana niteganya igihe cy'umuntu ariko n'umuntu akiteganyiriza aho njyewe rero aho nshaka kugera kure harenze uru Rwanda ku buryo najyana mu Bwongereza Imana ibishatse abakinnyi ure umva urebera aho umva ushaka kuzamera nkabo nabaye njyewe nkunda akina muri Espagne ni Modric yeah ushaka kuzakina nka Modric cyane muri ba Grand Frère wo muri APR muri Grand Frère wo muri APR cyane nkunda Buterandro ukunda Buterandro yeah kuko nishimira uko nakina urwego rwo mu cyiciro cya kabiri asa nkaho bajya banavuga ko niho hawa hariho inuza gukompeta bihabanye no mu cyiciro cya mbere kuko kusangaho babageranaho cyane rero urwego rwaho nyine twabanje gusa n'urutugoraho gato yakwera ko abona abasa nk'abakinnyi mu ntara bo twakinanye sezi ishize abenshi barazamutse bagiye mu cyiciro cya mbere koca hitamo gukoresha bari afite muri academy byabaye nk'ibibagora ariko ntago byabatwaye nk'imikino ibiri bahita bakomereza kubera ko ubatoza neza ibintu byose yaba bya tekinike n'ibijyanye n'imbaraga byose arabafasha ntago rero ntago kiri kudukanga cyane icyiciro cya kabiri kuko urebye n'amakipe arimo turayarusha n'ubwo wenda mu myaka wabona ko aribo bakuru ntago biri kutugora cyane nyuma yo gukina iyi mikino aba basore bakabasha kuba banatsinda ariko ntibagira amahirwe yo kuzamuka mu cyiciro cya mbere se ntabwo bibaca intege ese baramutse babonye andi marushanwa wenda bajya bakina yaba hano mu Rwanda cyangwa se ku rwego mpuzamahanga hari icyo babona yabafasha n'ubundi ni abakinnyi ba APR Academy turi kuganira ntiwavuga ko icyiciro cya kabiri nta kibazo kuko nta nubwo ari cyo baba bari kudutoreza hano sibyo nta nubwo byaduciye intege kubera ko ari bakuru bacu batazamutse ni gahunda iriho kandi baridusobanurire turayumva kuko n'uyu mwaka ndabizi ko hari produit bazazamura ubona rero hari icyo bibafasha biradufasha kuko ubona ko hari icyizere cy'uko isaha n'isaha ushobora kuzamuka ukabona ikipe mu cyiciro cya mbere kandi nziza kuko burya ekipe iyo isohotse iyo ariyo yose bisa nk'aho ari nationale sibyo kandi ukabona n'urwego rw'ahandi nyine uburyo bimeze burya ngo kanyoni katagurutse nikamenya yo bweze kuko ibyo bigaragara mu cyiciro cya kabiri ho ntago urwego rurimo turasa nk'abamaze kurumenyera kuko nk'uko bivuze zibonetse zo hanze nk'uko baba bari kubitubwira batubwira ko ari byo bari gutegura kandi birashoboka ko tuzazikina byaba byiza kurushaho tukamenya nyine n'uburyo hanze bakora ikipe kuri ubu nanone isoje imikino ya phase are mu cyiciro cya kabiri iri ku mwanya wa kabiri nyuma yuko itsindiwe ku kibuga cyo mu Rutsiro ibitego bibiri ikibuga bavuga ko cyari kibi cyane kigoranye kuba gikiniraho umupira ikipe ya Hope ikaza kuba yakibatsindira ese umutoza ku ruhande rwawe ubona gukina muri iki cyiciro cya kabiri hari ikintu kinini bizamuriraho aba bana ese gukina babizi ko niyo batsinda batazakina icyiciro cya mbere ntago byo wenda byaba byabaca intege Emmanuel Rubona umutoza wa APR Academy ngerageza kubaganiriza buri munsi abana barabizi ko ubu ngubu nabazi ko tutazazamuka ariko nabo bagomba
kugaragaza urwego rwabo kugira ngo bazabenguke n'andi makipe ntabwo ari APR gusa niyo bajya muri Rayon Sports byadushimisha tubonye umwana wacu akina ejo akaba akina ikipe y'igihugu nabo barabizi ko bagomba kuzamura urwego rwabo iyo niyo ntego niyo motivasiyo ihari iyi gahunda yo kwigisha abana mu mashuri y'umupira w'amaguru nkiringire APR irimo kugerageza gukora imyaka iba 10 niko abakinnyi benshi hirya no hino bagiye bazamuka nta yindi nzira y'ubusamo n'iyi nzira abakinnyi bashobora kuba bacamo kugira ngo bazabe abakinnyi b'ibihangange muri ino APR Academy bagira amahirwe kuba nari kumwe n'umugabo Rudif wakiniye ikipe ya APR ya mbere akinga imikino y'icicoro cya mbere hano mu Rwanda mu mwaka w'igihumbi 1995 ese abona iyi nzira ikipe ya APR yafashe iyi nzira aba bana bacamo hari ikintu kinini bamarira ku buryo no mu gihe kiri imbere tuzanabona n'abandi bakinnyi benshi bagenda berekeza hanze y'u Rwanda nawe twaganiriye nawe birashoboka ariko byose bivana na discipline kwanza mu bana kubashiraho discipline kubereka ahantu twageze n'ahantu tutaragera ariko tukabashikariza gukora iki gukina bafite objectif y'imbere apana yo gukina ngo dukine muri Rayon Sports dukine muri Kiyovu dukine muri Police muri APR no objectif yacu ni ugushaka yuko batera imbere mu makipe yacu bakajya no hanze example nyinshi mba kababwira mu ndebere Jihad ukomeze byagenze gute ngo agere hari niyo objectif ye kimbabwira inama mbagirira buri giye barebere kuri Jihad nabandi bagiye batubanjije ba Jimmy Murisa ba Olivier Karekezi bagiye hanze no kubera iriya discipline no gukunda yakazi urimo kare uri umupira ibindi byo ni mu mutwe ugenda umuntu agenda abasobanuriraho gato ababwira ukuntu ibintu psychologique ariko ubundi bashobora kuwutera nk'abandi bagenzi babo ba Eric Rutanga bose baciye hano rwatubyaye dorahwari aho agiye yaciye hano urumva bifite akamaro mu bantu babishaka afite wa mutima wo kuvuga ngo ngiye gukina ngo ntere imbere APR Academy ikorera imyitozo aha kuri iki kibuga cyo ku Kicukiro umunsi ku munsi bakaba rero batarigeze bahagarika nubwo shampiyona y'icyiciro cya kabiri yarangiye mu mpera z'icyumweru gishize bari kwitegura imikino ya shampiyona y'icyiciro cya kabiri yo kwishyura igomba kuzatangira mu mpera z'icyumweru gitaha njye ndijarike imfura yacu ku bwa radio.